byari bikomeye rero cyane kuko umwana yijyana ni byanavugikana nabi no mu Kinyarwanda gisanzwe bati kanaka yarijyanye yarijyanye kumva biravugikana yarishyingiye gusa no gukora bifite ibisobanuro bikomeye cyane mu Kinyarwanda umwana ntiyijyana cyane cyane umukobwa oya na makosa ni namabura kiri kugira ngo bikore biba byakomeye kandi nta ubyifuza. Ibihe byiza cyane kuri mwese mukomeje kudukurikira, ndabasuhuje kandi ndabifuriza ibihe byiza, mbifuriza amahoro mu byo mukora byose. Mbaha ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi. Uyu munsi ntabwo ndi buze kuza kuba ndi njyenyine, ndaza kuza kuba ndi kumwe n'umutumirwa, ndi kumwe n'umubyeyi, umuntu mukuru usobanukiwe umuco. Uyu munsi tujye kuganira ku muco. Hari ibibazo byinshi cyane twibazaho, ariko hari icyo ngira ngo tuze kuza kuganiraho uyu munsi. Ngiye kumuha ikaze hanyuma tuganire ku muco. Nifuza ko turi buze kuza kuganiraho umuco wo gusaba no gukwa. Umuco wo gusaba no gukwa ubundi umaze iki, ukorwa gute? Ko hari abarimo bawirengagiza muri iyi minsi, ese aho nta kibazo bishobora kuzateza mu minsi iri imbere? Nibyo tujye kuganiraho rero, hagiye kudufasha kubisesengura. Mbaha ikaze mu kiganiro cyacu. Hanyuma rero mugiye gutangira mwibwira abantu badukurikiye kugira ngo bamenye mu by'ukuri umubyeyi namaze kuvuga turi kumwe ninde. Nitwa Nsanzabagana Modeste. Nkunda indimi n'umuco. Nk'uko rero nari maze kubabwira ko tugiye kugirana ikiganiro kirabana n'umuco nyarwanda, umuco wacu w'Abanyarwanda, ariko umuco wibanze cyane ku gusaba no gukwa umukobwa. Umukobwa, umuco wo gusaba no gukwa ubundi ni umuco umaze iki? Waje gute, byagenze gute? Gusaba no gukwa ni umuhango wa kera cyane, wa kera cyane, kandi ufite ibisobanuro, ufite icyo uvuze, kuko ubundi mu bukwe umukobwa ava iwabo akagenda akajya mu wundi muryango, akaba agiye akifuzwa ko afatwa neza nk'uko yari afashwe iwabo, aho umwana hariya nk'uko yari umwana iwabo. Ahagiye naho bakifuza ko bagaragaza ko bazabikora nk'uko babibasaba. Gusaba no gukwa rero, cyane cyane gukwa, ni nk'umukono uba ushyizwe kuri ayo masezerano, ko habaye igihango hagati y'imiryango ibiri, kandi ko buri muryango ko uzubahiriza ibiri mu masezerano, gufata neza umwana wagiye hariya, ni ukudatatira icyo gihango, ni ukubana neza kw'imiryango. Gukwa no gusaba no gukora bifite ibisobanuro bikomeye cyane. Ubundi mu Kinyarwanda umwana ntiyijyana cyane cyane umukobwa, oya, ni amakosa ni namabura kiri kugira ngo bikore biba byakomeye kandi nta ubyifuza. Ubundi umwana aratangwa kandi atangwa iyo yasabwe. Nicyo bivuze rero, umuryango wifuza umugeni uraza ukabigaragaza, bakavuga bati yego, ariko tuzabimenya duteze ko mukomeje ko atari ibikino. Hari umuhango rero, ni nko mbese gushyira umukono ku masezerano, bakazaza kera n'iki cyorezo kitaratera abantu bazaga ari benshi, bakazaza ari benshi, bagasanga abandi benshi, hitwa bamwe bakitwa bakwe, abandi bari bakitwa basangwa, bakaganira neza, akabona cya kimenyetso rero cyo igihango gikomeye, kuko ihangwano itungo kera yari inka, niyo yari mbese
inkwano yemewe nakuno gutangwa itungo rivuye iwacu amatungo yacu turizanye iwanyu amatungo yanyu kugira ngo mubone kuko ko dukomeje mbese ni ngo kuvanga ubucuti kuko muduhaye umukobwa wanyu natwe tuvanze byari bikomeye rero cyane kubona umwana yijyana ni byanavugikana nabi no mu Kinyarwanda gisanzwe bati kanaka yarijyanye kumva biravugika nabi yarishyingiye nkaho atagira ababyeyi nkaho atagira umuryango urumva n'amakosa akomeye cyane ku muryango uvuyemo urumva rero ibyo ntabwo byakunda kuba keka byagoranye ubwo rero muri iyi minsi turi muri kino cyorezo cya corona cyatumye abantu benshi nyine buzima bumwe na bumwe buhinduka bigera no ku muco wacu no ku muco nyarwanda hari abakobwa benshi muri iyi minsi n'abasore nyine barimo bavuga batereka twikorera ubukwe twigendere bakajya imbere ya mu nsengero mu kiliziya ariko umuhango wo gusaba bakawirengagiza bakagenda badasabwe hari ikibazo ikibazo umuntu yagisesengura kugira ngo habe hari abantu bafata iyo nzira yihuse ntabwo wabyirengagiza ni ukuba ko hari ikibazo cyatumye bafata iyo yego hari corona ituza kwegerana turi benshi kandi mu bukwe abantu baba ari benshi hari ibyo hari icyo cyorezo ariko hari n'indi mpamvu buriya ni uko muri iyi minsi uko ubukwe bwakorwa kera siko bwari bugikorwa nasobanuye ko kera nk'inkwano yari ikimenyetso yari inka ndetse iyo nk'itabi hari ubukwe bukaba akabisuka ndetse niyo itaboneka hakaba n'ubwumvikane ukumvikana ku buntu bakaba umugeni w'ubuntu bakaba umugeni se uzakwa nyuma byarashobokaga ntibiraboneka ariko ndifuza kurushinga ariko nzakomeza ngerageze inkwano izaza byarashobokaga urumva ni amasezerano yakorwaga ubu rero ibintu byavuye mu matungo no mu bindi bikoresho by'ingirakamaro mu buzima bw'abanyarwanda ngisuka bijya mu mafaranga bijya amafaranga bijyamo n'izindi ngeso nshya zita ingeso kuko atari nziza byo gusa n'abakora amarushanwa mu gukwa no mu kugaragara mu bukwe bati kwa kanaka kuko bwaba harimo abantu 200 ngiye nzatumira 400 hari imodoka 30 ngiye zizaba ziri 50 yagiye mu modoka ya Mercedes isanzwe ngiye nzatumira limousine hehe bimeze nk'amarushanwa ibyo rero bikazana n'amafaranga menshi cyane ndetse twagiye tunabona n'igihe umusore ajya muri banki gusaba inguzanyo yo kurongora nyuma hakavuka ibibazo bya byishimo byatangiye bigatangira kuba batangiranye bigatangira kuba ibindi rimwe na rimwe ndetse bikavamo umubano mubi hagati y'umugabo n'umugore ndetse hakaba no gutana ubukwe rero bwari bumaze gufata intera itari ikiri nziza twe nk'aho abantu bakuru ntabwo tubikunda cyane ibyo byo kuzamura ubukwe nk'aho ari umwanya wo kugaragaza umutungo ntabwo ari byo ubukwe uba wishe igisobanuro cy'ubukwe si umwanya wo kugaragaza kutunze si umwanya wo kugaragaza ko ufite byinshi si umwanya wo kugaragaza ko uri umusirimu kurusha abandi oya ni umwanya wo gusabana n'undi muryango nicyo gisobanuro cy'ibanze kandi gituma n'ubukwe burama bugakomera urenze kuri icyo rero ibintu bimeze nko kurata umutungo bivamo no kudakomera ku muryango mushya
ntawo tubibona neza yego ufite amikoro ntawo wayahisha birumvikana ariko yabitanye gufata intera ugasanga rero atari byo iyi korona rero izadusigira isomo wari ubivuze utezi muri iyi korona bizajya bimeze bite yaraje duha amategeko yayo natwe turayihumvira dufata natwe ingamba kutegerana turi benshi kwirinda ku bishoboka buriya rero bizadusigira isomo bizadusigira isomo tuzasigara tuba twibatse se buri bundi bwo wakora ubukwe busanzwe butareza za miliyoni ntibwarama ko byagaragaye ko no muri korona abantu barunguranye kandi ingo zigashingwa ku buryo buramye ubwo bizaduha isomo tuzabitekereza kuko urabona nabona wabivuze abantu benshi batangiye kubicira ku ruhande asa no guhunga wa muzigo w'amafaranga menshi wa muzigo ibintu byinshi wa muzigo ugusiga iheru rwo navuga iheru ugusiga nta kintu usigaranye kandi ariho wari ubikeneye ushaka gutangira ubuzima bushya ubwo rero ni amasomo buriya tuzadutekerezaho hari ubwo byatuma tunagaruka ku bya mbere tuvuga tureka dukora ibintu biciriritse ariko bifite agaciro barimo kugenda badasabwe cyangwa ku basore barimo kugenda badasabye batanakoye amakosa abantu bakiri bato ntabwo mubona ingaruka zabyo kuko ntimunabyemera wenda nimuha agaciro cyane ariko ubundi kugera udasabwe ni ukuvuga ngo uba wiciye ku muryango uhaguruza ukubona jyewe tubwiye umukobwa uhakanye umuryango ni wowe wenyine n'umuhungu mugiye kurushingana mu bitekerezo byacu by'abanyarwanda umuryango ufite agaciro gakomeye cyane hari umuryango remezo umugabo n'umugore tubiha agaciro cyane niyo ibintu bitagenda neza hariya twumva ari inshingano zacu zo kugerageza gushaka ibisubizo yewe n'umwana muzabyara aratureba n'umwana w'igihugu n'umwana w'umuryango niko tubifata no mu burere mu burezi bwe tukagiramo uruhare igihe wijyanye rero ibyo byose ubaye nk'ubu kutabiha agaciro ni ukuvuga ngo n'ejo nibigenda nabi hamwe n'umuryango wawe hamwe n'umugabo wawe nta nama dukeneyeho twebwe kuko nta gaciro waduhaye uzabaga wifashe nk'uko umugani ubivuga ntibikunda guhira benshi rero kuko muba mukiri bato mufite amaraso ashyushye umwe avuga akazamura ijwi undi akavuga akazamura ijwi bikaba byaviramo no kutumvikana na busa biba bikeneye inama n'abantu bababwira bagira inama igihe wiciye ku bantu rero ugira byanze bikunze hari ingaruka hari n'ikindi buriya cyo kiba kirimo iyo wasabwe n'ikimenyetso kigaragara bose rubanda mwese mumenye ko umukobwa kwa kanaka yasabwe n'umuryango uyu n'uyu azajyayo abyara abantu ubunini no kuvuga ngo abana muzabyara barazwi tuzi ko ari abanyu tuzi ko badukomokaho nawe iyo ugiye
wijanye wishingiye nabantu byaye basa nabawe gusa si cyane barakagira kubera impuhwe z'ababyeyi so avuga ati mfite umwuzukuru hariya wenda bikagarukiraho ariko warasabwe ahubwo arakubwira ati nzanira umwuzukuru muramutse ndamukumbuye nawe akaza urumva rero kwakubakira kanamenya n'akatagenda iwanyu niba ahageze ako yashobora gukemura akaba yagakemura inama yatanga akaba yayitanga nta mwuzukuru akaba yaza akajya kwa sekuru akamara iminsi akagira ate ni bwa busabane mu muryango nawe wiciye ku muryango rero rimwe na rimwe umuryango nawe uragira uti se buriya muntu ko atadushaka uti imeze bite abantu bakuze barenzaho ntibakunda gucika indege ariko ntibiba byoroshye ntabwo biba byoroshye kimwe n'uriya muhungu utarakoye nawe nuko tumubona nk'uwaciye mu cyanzu hari ijambo nakomeza gutinya kuvuga ariko urumva yarihaye reka tubyoroshye yasimvuye ngo yarihaye yarihaye kwiha rero kandi ufite uguha ntigezo mbi ntabwo ari byiza ntabwo no mu muryango buriya no kuzareba ni n'umuryango wacu uremezwe umwana ntaza ngo afate ikintu arabaza nafata amata nkanywa mwamba icyayi ntagira ngo singire ikintu yihe kirazira iyo ufite uguha iyo ufite urebera ibyo bintu urabisaba ntari bukwimeye ariko n'ikinyabupfura ni uburere rero uwaciye mu cyanzu ugafata akagenda tumufata nk'uwaciye mu cyanzu agafata inyana ye nk'akazitura akayitwara atayihawe rumva rero ntabwo tumubona neza ntabwo ari wa mwana wacu wa muhungu wacu twishimira ntabwo cyo twamugira ariko ntitumubona neza nawe ntabwo azaza yisanzuye kuko ziko yatwibye ntabwo azaza yisanzuye kandi rero burya mu kinyarwanda ni nabyo gituma ubona iyo urebye nk'abantu bakuze ba kera usanga abantu basazanye nta kibazo ariko ubu ngubu iyo ugiye kureba usanga abantu batana ni benshi cyane cyane buriya kera habaga u Rwanda rwacu mwenda murubona gutya ngo rufite kaburimbo rufite imiturirwa rufite amashanyarazi nibyo bintu bikomeye yewe ni byiza ni amajyambere ariko rwari rwubakiye ku ntekerezo ikomeye cyane ibitekerezo bihamye rwubatse n'umuryango utsibaze hari ukuntu hariho uburyo bwo kwinyagambura nabwo nk'urugero iyo umugore yumvaga amerewe nabi abangamiwe mu rugo umuryango nyarwanda wararemye ukuntu aruhuka agafata inzira akajya iwabo ntagiye burundu babyita kwahukana tukaganira hari ikintu kimbangamiye mu rugo rwanjye ntirumeze neza umugabo akazaza babyita gucyura bakamubaza bigenda bituma umugore afata icyemezo ave mu rugo azi hano byagenze bimeze bite bakagerageza kumva ikibazo noneho bagashaka umuti wacyo bagashaka umuti wacyo bakabagira inama bakabaganiriza bakabengera nyinshi bakabigisha kurenzaho bakabigisha kwihanganirana bakabwira umugabo bati taha rero taha umugore wawe tuzamuherekeza tuzamukuzanira
basha ngicyumweru cyangwa bakamuherekeza akata nibintu ndetse atwaye urumva bakonje bagatangira bushya urumva babaremye bushya kubera zanama kandi ziciye mu rukundo umugabo yarazaga bakamuganiriza bakamuzibanira akaganira neza rwose nta kibazo nta ntunganya ntaki ibibazo byarimo bigakemuka naho rero iyo wiciye ku muryango ibyo bintu bizashoboka bigoranye wowe ntashobora kugira ikibazo wa mugani akaza kugisha inama ababyeyi ntabwo bya kagisha inama ababyeyi hakaba nubwo ndetse bitari no kwahukana umugore yavuga ati ngiye guha umubyizi wacu nimwihinga cyangwa se ni muri iki gikorwa runaka akabona nk'iminsi ibiri itatu ariko hari n'akabazo akaganiraho na nyina na se cyane cyane na nyina na nyirasenge bakamuha inama bakakumva bati bizajya gutya bizagenda gutya ntibiranira nawe ntuzabwire si ubukwe urumva ya miryango ukuntu ikorana ikibazo kigakemuka nta rusaku nta nduru nta mahane kubera ubufatanye bw'imiryango n'ubundi iyo abantu biciriye mu nzira yabo bakica ku miryango byanze bikunze ingaruka ziraza byanze bikunze ariko iyo bagiye mu kiliziya cyangwa mu rusengero gusa cyangwa mu musigiti hanyuma ntibasabwe hari ikibazo imiryango ubwo ntibibizi niho hari ikibazo gikomeye kuko icyo gihe uhisemo umuryango wawe wa kabiri kuruta uwa mbere uwuvukamo n'uriya wa mbere niwe iwanyu niwe bakureze ba se wanyu ba nyoko wanyu ba nyogosenge wowe urawusuzuguye ujya mu muryango wa kabiri w'idini niwe uhaye agaciro kandi mu by'ukuri ibindi bizakurikira byose biza bireba umuryango wa mbere ubyara umwana akaba ari umwana w'umuryango akaba abonye sekuru nyirakuru abonye umwuzukuru ibyo mu kiliziya ndibirimo cyangwa mu rusengero ndibirimo urumva ni wa muryango ukomeza kwaguka kandi wegerana niko navuga byombi kuruta uko bijya mu myemerere kuko urebye burya n'imyemerere usanga imyemerere ni igiti cyawe ni ku giti cyawe ushobora kuba uri umuyisilamu ngewe ndi umukatolika ntacyo bitwaye ni umuntu ku giti cye ariko urubanza tubyita urubanza rwo gushinga urugo rurakomeye cyane ntabwo ari urwawe wenyine nta cyo kintu rwose tukibeshyaho cyane abantu umusore n'inkumi barakundana urukundo rukagurumana bagakeka ko ibintu byose ari ibyabo gusa isi ihagarara aho ngaho kuri bo niko babyumva ariko ntabwo ari byo mbese kugisha inama kwa kera byabagaho nk'uko mwari mutubwiye yuko wenda umugore yagiraga gutya akabatereka ngiye mu rugo akajyayo bakamugira inama wenda yahukanye se umugabo akazagaruka kuza gucyura impamvu ingo z'ubu ngubu zirimo kugenda zisenyuka cyane mubona ari uko abana batagisha inama mu by'ukuri batagisha inama ababyeyi cyangwa baba baraciye muri izo nzira wa muganiza bugufi ntibiyegereze imiryango wenda ngo bayisunge ijye ibagira inama icyo kintu kirimo wenda si n'ikosa ry'abana ubu imiturire imibereho yarahindutse kera abagore mutuye ku musozi umwe ni so na barumuna bakuru bawe muri aho ngaho
bashiki bawo nibo bagenda bakaje mu yindi miryango ariko bagasanga nabo abahungu baho ngaho n'abakuru n'abatoya baraho ngaho ku buryo kugisha inama byari byoroshye nawe ubu ngubu utuye ahangaha umusaza ari ikibungo ugasanga rero no kumwegera biragoye kera indi nyungu yarimo yatakaye ubu ngubu nuko nyine kubera iyo miturire waragendaga utashye wowe umukobwa wabita gutaha uyiwanyu ha kabiri utashye bakakwakira nk'umwana kwakira nk'umwana ndetse si wari kwakaguha n'inka akagukikira nk'umwana we akaguha inka ukabaye umwana mu bandi bana bishatse kuvuga ngo azaguhoza w'ijisho ikiza kubangamira azaba akizi ingorane uzagira nyinshi zazimenye kandi agerageze gushaka umuti urumva ko waburinzwe hose araho washatse aya ni wanyu noneho bisanzwe nawe wumva ko wisanzuye ku buryo ikibazo cyose ikikunana wagishaga inama ku buryo bworoshye kuko wumva wisanzuye mu muryango ubu ngubu biragoye imiturire abana ba mu mijyi rimwe na rimwe ababyeyi bakaba mu ntara uzava ngaha ujye izaza kujya kuganira n'umubyeyi kakabazi wenda gatoya bigutera ubute cyangwa se n'amikoro nayo akazamo ugasanga rero abantu bari bagerageza kwishakira ibisubizo ubwabo na byiza ubundi kwishakira ibisubizo ariko rimwe na rimwe ugasanga hari igihe bidakunda bakaba banatana uko keraga buriya ushatse kwandikaho igitabo nk'abo mukiri bato wakwandikaho igitabo ku bukwe bwa kinyarwanda byaba bikomeye kugira ngo ujye gushaka umugore tuye wabaza kugaragaza ko uri umugabo ibyo byumvikana akuze wahashye ibintu bati uzwizi kera ndetse washaka n'inzoga ukaba abasaza ntakuze bakabaza bakaguha nk'urutsi rwo kunywa itabi kuko wabaye umugabo akaguruje ukaba wabaje ngo n'itabi ukanywa mu ruhame wabaye umugabo bagezaho igitekerezo cyo gushaka bakagufasha ibyo byose twavuze kugira ngo rero noneho uzasubire inyuma bariya abantu bose bagufashije bakureba nk'abakugaya nawe ubwawe byakubera gisomo warakara wajya gukubita umugore ni urugero ntaze rutari rwiza wenda kera abantu barakubitanaga nta kibazo cyariho urushyi ntabwo aricyo cyatumaga umuntu atubaka reka da n'abana twe twarakubiswe turi abana ariko njye n'ubu ndacyabishima cyane kuko wenda iyo utakubita nari kuba nko utarezwe neza simbizi ibintu birahinduka ariko rero ba bantu bose baguherekeje ba bantu bose bakubonye nk'umugabo kugira ngo bazumve ngo wahundarara kubita umugore byaguteraga isoni bazambona bariya abantu bose banshyigikiye bambaye uruhushya bamba ubu ngubu bamba n'inkwano ndetse simbizi barangwera kugira ngo bazumve ko nabaye umurwana umuntu utazi gufata urugo ndazangaye ako nako kakagenderaho bigatuma wifata